afata utwo tubaho ngo abarambikaho bariho rero barimo bambukira kuri utwo tubaho torero ryawe mana dusabye kurengerwa kuko iminsi mibi yaduteye ibikovu Gatanu, gatandatu, karindwi, umunani, icyenda, icumi. Ngo birahagije kuko igenda kirekire cyadusize. Reka nakire ba pasteri tubane hano umunsi ku munsi bazamura ibiganza badusuhuze. Turi kumwe n'umushyitsi wazanye na mushumba arambura ibiganza abasuhuze. Amina, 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 amina. Turi kumwe n'umuvugabutumwa, turi kumwe muri uyu mugoroba ndetse guhera mu gitondo arambura ibiganza abasuhuze. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Turi kumwe n'undi muvugabutumwa umuririmbyi kandi arambura ibiganza abasuhuze. Amina, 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 amina. Turazo kubaho umwanya arivuga wenda agiye kugira ikindi akora kugira ngo twihutishe igihe. Dufite kandi abandi bashitsi batandukanye twatumiye. Ndagira ngo bari mu myanya yabo barambure ibiganza bahagurutse. Baho umugisha dukomere Imana abashi. Akoze cyane kuza. Imana y'umwijuru ibaho umugisha none kandi. Abandi bashitsi mu mpande zitandukanye aho muri mwicare mugubwe neza kubw'ibyo rero tugiye kwakira umuhanzi umushitsi wacu aturirimba indirimbo imwe atwakirira abashitsi hanyuma nasoza Joseph ndahita nkuha gahunda ukomeze haleluya indirimbo ni inzira y'agakiza uwiteka mu rutsi byacu nitubona umwanya nayo turaririmba ariko reka duhanura ku uwiteka yategetse Amen. Oya subuva kugenda muri inzira ya gakina kandi subuva gutera haramabuye inoranwa kuko Yesu niwe buye niwe nzira akabano Uzagera kwa data keretse ari umwe Oya tugumva kugenda muri iyi nzira ya gakiza Kandi sugumva gutera haramabuye inoranwa Kuko Yesu niwe buye niwe nzira akaba nk'ubuye Uzagera kwa data keretse ari umwe None se kora Satani na Biramu bariye Bagumeye uwiteka maze isi irabamira None se nani yanasabwira ko ntabareba ubu bariye Harabatubanjirije batubera
biramubariye bagumeye uwiteka amaze isirabamira nanasanamira nasafira ko ntabareba ububariye babeshe umukawe imana bagwa muri iyi nzira atabaye kuri yayi ko ntamureba subariye nawe yakoze ku byashinga uwiteka aramuhana umwuka w'Imana bagwa muri iyo nzira Imana nimuhe umugisha mu izina rya Yesu Amen hanyuma twakiriye korali yacu turayitegereje abo bageni bacu uyu munsi twi Uyu mwanya ni uwanyu rwose uyu munsi ni uwanyu natwe twaje kureba iby'Imana yabakoresheje muri iyi minsi turagushimiye uwiteka Imana wowe warinze korari kugana Yesu ibyo banyuzemo byose warabirebaga turagushimiye guhaye icyubahiro reka twakire umuyobozi wa korali ubu ngubu uyoboye
hanyuma banza tubwira makuru ubwo nuko twagiye monsieur enti ariaza e komeza komeza ye baba data we ikiciro cy'ambere cyari kirangiye cyakabiri sene nakibonye yego amateka mbere yuko muririmba mwebwe muraguma ha kugeza tubonye amafaranga tukajya dora amashusho yatangiye mwabibonye ese mwabibonye urimani tabasha kubeshya urimani sohoza amasezerano reka tumwakire ababwira amateka ya korari kugira ngo dukomeze n'izindi gahunda hari hara hejuru niho heza mu muhemiko rivuga neza abadije mugomba kuba muri tayari mukamufite za mikoro zivuga neza n'amajwi akavuga neza sawa yego mwongeye kwirirwa haleluya haleluya zaburi bikanza byanyu by'Imana icyubahiro umuntu udafite icyo yikanga cyangwa ikimugoye nazamura amaboko turanezerewe kuri uyu munsi ku itariki ya 13 turishimye cyane nkatwe kuri ari kugana Yesu namwe ndizera ko mwishimye umunani no kubireba ku munwa wanyu no ku mutima ndabona mukeye muranezerewe Imana ihabwa icyubahiro gusa rero bari bansabye kubabwira amateka ya korali tudatwaye umwanya munini ngo tumare igihe kinini kuko igihe kiri kugenda korali kugana Yesu yatangiye mu kwezi kwa munani 1999 yatangiye ifite abaririmbyi 23
kuva igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda cyenda kugeza ubu muri uku kwezi kwa munani kwa bibiri na makumyabiri na gatatu ikaba imaze imyaka makumyabiri n'ine ikora umurimo w'Imana. Muri iyo myaka makumyabiri n'ine ishize korari kugana Yesu yayobowe n'abaperezida batanu. Harimo Bizimana David. Bizimana David ni we uhe? Narambura ikiganza David. Mwamukomeye amashyari. Sawa. Na Kanyarwanda Siriyake ariko uwo Kanyarwanda Siriyake we ntabwo yabashije kuboneka bitewe nuko atari muri iki gihugu ari mu gihugu cyo hanze. Imana yaramwaguye. Yego. Wa gatatu ni Nizeyimana Spiriane. Nizeyimana tera urutambwe wigire hano. Ubanze ubasegera hano hano. Haleluya. Amen. Haleluya. Guma aho ngaho. Ntumuje kure. Na Rukundo Alphonse. Alphonse Rukundo uri hehe Rukundo Alphonse? Rufonsi ari Rukunda Rufonsi ntari mu hano. Tebuka tebuka komeza komeza ari kumbwa ngo ntawe uhari. Ego wa gatanu nshimi Imana Isaac. Isaac kuya Yesu nashimwe cyane. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Turanezerewe cyane cyangwa se turishimye kuba turi mu nzu y'Imana ziragiye uteka Imana rihabwa icyubahiro. Amen. Ni ukuvuga ngo rero mugumaho mu mushyigikire n'ubundi mwaramushyigikiye. Muri uku kwezi kwa munani ikaba igizwe n'abaririmbyi mirongo itatu na bane. Urumva ko Imana iri kugenda itwagura. Batangiye ari makumyabiri na batatu none ubu bageze bangahe? Murahari? Sawa. Endereya komeza komeza. Hari ikindi rero twari twifuje yuko hari n'abaririmbyi batangiranye n'iyi korari tuyishinga bari bahari niho twari twifuje yuko abarimo hano baza hano nabo. Turayifatira hano iyi foto se cyangwa turayifata mu kanya? Oya baze baze. Baze ni baze. Mutebuke yego ndi. Iyi foto ntikabure. Uzi ko nanjye mbyibutse wowe. N'abandi bawiragiye bahakiza mu buzima bwe. Musa. Ntago uri kuza sinzi. Ariya murakoze. Tukiri muri uyu mwanya rero mbere yuko dukomeza reka twakire aho bahima ye niko bimeze bindi turabizana mu kanya yego rata tubanze tubashimire hanyuma turakira inde Nizeyimana Sipiriyani nahagarare hano bamuha impano ye bavuge bari kumushimira bavuga ngo warakoze kutuyobora Imana iguhe umugisha rebe uko tungana. Hagarara hano Nizeyimana ubanze ubitegereza abo bantu yego nawe mufashe mufashe visi perezida uyu uriho muri iki gihe muri iki gihe namwegere bafatanye bamuhereze iyo mpano ndetse n'abajyanama mwigire hino n'abajyanama n'ababi
Yesu na nona kongera kwiyongeza na nuba kabakiriyo
uburyo mwaje kutureba rero ngo turifuza kubereka aho tugeze ubu twasohoye indirimbo album yacu iriho indirimbo esheshatu ubwo hano tutagize n'abakomeye amashyi hakaba hariyo tugiye kubatura kugira ngo mwumve ukuntu tuzi kuririmba n'aho imana itugejeje iyo ndirimbo rero mbere yuko umwigisha aza kuvuga n'ibindi tugiye kubabwira mu kanya turagira ngo mufashe mu izina rya yesu hanyuma iyo ndirimbo turayibatuye cyane ubwo namwe mutayizi mugende mwigira gutya gusa muvuge ngo mana warakoze yego ndamura ya ndirimbo nziza Thank you.
ngo nibura bajye ku mashusho yego ababyemera mugire gutya turebe eh hariho nabatabyemera we ari umuntu yavuze niba mwaramwumvise yaravuze ngo abirabura ngo yabonye uteye imbere ngo ahita gusubiza inyuma ngo ariko twebwe abazungu ngiyo tubonye uteye imbere duhita ubwo tugushyigikira tukakuzamura kugira ngo nawe wigire imbere haleluya Iruwa mwichara nye ngo tujie kubaba zungu nona anga Mungine ngo tujie kubaba zungu nona Mungine ngo nazuka tujie kubaba zungu nona Anabaji Neka tuachire mshumba Batuza nile arubumu Ayichingure kumugaragaru Ababgire ngo mngara koze Yego Sawa yego diwabiboji Muzana arubumu Hanyuma bashumba bahaguruke bigire hino baze bazane bose Frodo wari ko ntamureba hano hafi tebuka hano tebuka hanyuma bagiye kubamurikira iyi album yizindirimbe sheshatu twahoze tubabwira bababwira aho batangiriye ko bamaze kubone sheshatu batariko babyeyi bene data bakuru banje turifuza natwe gusohora amashusho bakajya batureba imana kandi yabivuze mwabyibutse yavuze ko bagiye kuzamamara no muri amerika bakabareba tubahaye ikazi yakoze haleluya yesu ashimwe imbere yuko tuyifungura turagira ngo tubanze dushimire aba bana imana yo mwijuru ibahe umugisha ndongera no kubasaba imbabazi ko zamura mikoro twumve zamura mikoro murantunguye ntabwo nari nzi ko ari iringibi mwateganije ariko mwarakoze kudutekereza yuko byaba byiza ko twabana muri uyu munsi w'umunezero turashimira abayoboye iyi korari turashimira abakiyobora turashimira abayiririmbyemo baba ari abakiyirimo baba ari abagiye ahandi turabashimira ko mwa mutataye Yesu nk'uko izina ryanyu ryitwa kugana Yesu kumugana n'uguhozaho haleluya hanyuma turagira ngo tubabwire iki gikorwa murimo mukora umupasitori udafite abaririmbyi bamufasha umuvugabutumwa udafite abaririmbyi bamufasha ni nkuko yaba yambaye ipantaro gusa hejuru hambaye ubusa ntaho yashobora kugera atabafite itorero ridafite urubyiruko nk'uru nguru iryo torero naryo riba ribyina rivamo muri imbaraga z'itorero muri imbaraga z'igihugu Pawulo yabwiye Timoteyo ngo ntihakagire uhinyura ubusore bwawe turabifuriza kudahinyuka mu murimo w'Imana iyo muzabizerwa mu murimo w'Imana muzaba nabizerwa mu gihugu turabasabira rero kugira ngo mwere imbuto zikwiri uko Yesu abashaka uko mwiswe kugana Yesu iyo umuntu amwegereye asa nawe bigatuma n'abandi bakubona bifuza gusa nawe nawe ukarushaho gusa na Yesu mukomeze mwere imbuto rero bariya mu mwarakoze ariko urugendo ni rurerure twiteguye kurubashyigikiramo haba mu buryo bufatika haba no mu buryo bw'amasengesho tukanabifuriza kutazabivamo ntimuzigere mubivamo murabona uko ngana uku nguku maze imyaka mugakiza iruta iyo mumaze muvutse ntabwo nibeshye sinzabivamo namwe ntimuzabivemo hirya yahangaha muzabwirwe ngo nimuze muruhuke bagaragu beza imana ibaho umugisha rero turabifuriza kutagwa isari ibi mukora muzabona umusaruro wabyo utari uyu nguyu nagira ngo dufungure album rero hanyuma tuyimurikire izi nshuti zose zaje kwifatanya namwe no kubatera inkunga murakoze Thank you.
nimubona ayifunguye neza akayibereka iki bemeza yuko mwabyishimiye nuko muza gukomeza eh ni bakufashe ni bakufashe murayizamura neza abantu bakurebe barayifunguye barayizamuye mukomere imana bashime kugane yanditseho imbaraga z'ubutsinzi album ikindi launch hakaba hari indirimbo hanyuma indirimbo zabo harimo na gitari ntabwo ari sente yonyine iya mbere yitwa imbaraga z'ubutsinzi iya kabiri kitwa tuzaba mu giterane iya gatatu kitwa ku kidendezi iya kane kitwa ku musaraba iya gatanu kitwa ni wowe mubyeyi iya gatandatu ikitwa narinzimiye ubakomera amashyi cyane abantu b'inyuma baranyongoreye mushumba barambwiye ngo ntabwo bari kubireba ngo baragira ngo munyure hariya hirya mubereke mugaruke hano hino nabo barebe ngo nabo bafite amatsiko yo kureba korari yabo aho mugera mukabona ari byo barakoma amashyi aho bagera bagakoma amashyi murabona ko babyishimiye abasabira umugisha kugira ngo muzagere kure hashoboka mana waremye ijuru n'isi ugahanika ikirere ukadendeza inyanja ukareba n'umuntu mu ishusho yawe kugira ngo ayobore ibyo waremye byose duciye bugufi imbere y'ubwiza bwawe yamasaha y'igicamunsi turi mu nzu yawe tunejejwe mwami no kwakira uyu murimo abana bawe bakoze wabakoresheje turagushimiye ko wabikoreye kugira ngo wiyubahishe uwiteka imana urutambwe bateje n'urutambwe rukomeye kandi intambwe ziri imbere mu murimo wawe mwami imana ubakeneyemo nazo ziracyari zikenewe ntabwo bakwishoboza batari kumwe nawe natwe ntiko twakwishoboza tutari kumwe nawe turagusaba kugira ngo ugendane natwe mwami imana ubwo byose bizatworohera cyane ko kugukorera bitagoye n'umutwaro utaremereye iyo tukumviye warakoze kubw'ibyo bakoresheje mwami imana warakoze kubihanganisha ibikurura abasore n'inkumi ni byinshi ariko bo warababungabunze barindira mu murimo wawe mwami imana kugeza aya magingo turabigushimiye warakoze mu ngeri mwiza rero turabasabira umugisha umugisha wo kurushaho kukumenya umugisha wo guhumukira kukubona umugisha wo kubona ingororano mwami zibiki wabazasoza neza turabasengera kutagwisare bakiri mu nzira mwami imbaraga zawe zibagote zibashoboze gukora ibyo ushaka mwami n'ibishima uhandika kurushaho uzabaha iherezo ryiza nk'iry'abakiranutsi kugira ngo bazaruhukire mu munezero wa shebuja nta soni zibakoze urakoze mwami ukomeze kubana nabo no guhira kwifuza kwabo ni ku bw'izina rya Yesu Kristo umukiza n'umucunguzi wacu amen Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Tunakukaribisha we mutumishi evangeliste biratogota. Gira ikintu uvuga muri aya materane. Amen. Torero ry'Imana, haleluya. Amen. Nice hari asindi kubabona, niba mwishimiye ibi bintu, nimwikirize haleluya. Tushimiye korari kugana Yesu. Kugana Yesu yaduteranyije hano.
Mugisha ubabeho kandi imbaraga z'Imana zibaganze. Kadusome ijambo ry'Imana mu minota mikeya cyane. Dusanga mu byakozwe n'intumwa ibice 27. Turasoma umurongo wa 42 wonyine niwo ngendererwa. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 27 umurongo wa 44. Aravuze ngo nabandi nabo bamwe bagendera ku mbaho. Ngaho banzu hindukirira umuntu mwejyanye mu bwiruti korari abagana Yesu tugiye kubaha kabaho kugana Yesu. Kugana Yesu. Yego. Mubwire ngo tugiye kubaha kabaho ko kwambukiraho. Ko mutabibwira nawe. Kugana Yesu tugiye kubaha kabaho ko kwambukiraho. Haleluya. Abandi wamfashije ukanze ni kangahe mbese ni umurongo wa 44 wa 44 wonyine wa 44 nabandi nabo yego bamwe bagendera kumbaho yego abandi kubindi bivuye mu nkuge yego nuko muri ubwo buryo bagera ku nkombe bose barakira. Amen. Amen. Hanyuma iri jambo ntago nditindamo ni jambo dusomye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 27 ku murongo wa 44. Hanyuma tuhasanze inkuru z'umugabo bita Paulo. Amateka atubwira ko uyu Paulo yari afungiwe muri gereza. Haleluya. Afunganywe n'imbohe 276. Igihe kiza kugera ni inkuru ndende. Uyu Paulo biba ngombwa ko ahanura ubuhanuzi, ubuhanuzi ahanuye buremerwa. Amen. Amen. Izi mbohe barazifungura, hanyuma mu kuzifungura bibiravuga ngo baragenda bajya ku kirwa cyitwa Merita. Ariko bageze kuri iki kirwa biba ngombwa ko bose binjira mu bwato mu nkuge. Amen. Amen. Hanyuma bibiravuga ngo binjira mu nkuge bose uko bari muri iyo nkuge barimo bagenda bambuka bagezemo hagati. Bibiliya iravuga ngo haza umuraba, uyu muraba uraza ukubita inkuge, inkuge irasaduka. Bibiliya iravuga ngo bafata bamwe bazi koga. Babandi mwabanje hano. Haleluya. Amen. Bazi koga. Bibiliya iravuga ngo babajugunya mu mazi ngo baradumbaguza baroga. Amen. Amen. Dushimiye Imana ko mwagerageje kudumbaguza. Ntabwo munyumvishe. Uzi ko mwadumbaguje. Mwaradumbaguje. Prezi mwaradumbaguje. Amen. Prezi mwaradumbaguje. Mugera hakurya. Bibiliya yavuze ngo nuko uyu mugabo ngo afata abandi bari batazi koga. Bibiliya tubwiye ngo ahita afata imbaho zasadutse kuri ya nkuge. Bibiliya iravuga ngo baziha abo bana bari batazi koga. Ongera umumbwirira umuntu umubwire ngo tugiye kubaha kabaho ko kwambukiraho. Ariko menya mutari muri iri teraniro. Tuvuge ngo amen. Tuvuge ngo amen. Bibiliya yavuze ngo afata utwo tubaho ngo abarambikaho. Bariho rero barimo bambukira kuri utwo tubaho. Bibiliya iravuga ngo Imana ishimwe. Nashoje humu. Haleluya. Ikorari sinabona ibyo nyitura kandi nabasizanyije yuko nzakora igikorwa gikomeye cyane. Kuri album yanjye ngewe nitanze mu 50. Mukubitire Imana amashyi mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha. Yahoze ambwira ngo nta telefone mugira ngo amafaranga aze kuyabashyiriraho. Uyifite namukurikire agenda muhe nomero hanyuma za yoherezeho. Perezida yihute mukurikire ubwo ayo mafaranga uzayabona. Haleluya. Amina. Reka duhite twinjira muri iki gikorwa. Yego. Kindi cyatuzanye hano twaje gutera iyi korari inkunga kugira ngo igende ikora amashusho hanyuma tujye tuyikurikirana. Nta kindi kintu tugamije kuvuga ngo tuyiteze imbere hanyuma
nayo imenyekane narangije yego umushumba arancitse kandi yari yambwiye ko ari we muntu ubanza kutuvugira yaje turagira ngo tumuhe ari mu mavuta turagira ngo tumuhe microphone hanyuma DJ wihangane nyine twa tuzi icyo dushyiramo gake gake natwe tufatiramo murakoze ni byiza gutera ababana inkunga y'ibifatika kugira ngo mumva ibyo bita audio na amajwi gusa muri yegereza microphone kugira ngo ukumva amajwi ariko utabona nyirijwi ubumba imvugire inyuma y'ikiriya gikuta ukanyumva nubwo naba mvuga ibinejeje ntabwo byaba ari ijana ku ijana ariko iyo mbona ufashwa kurushaho ni byiza rero abana tubateye inkunga iyo ubutumwa bwawe mu ndirimbo bukajya kumugaragara aho buzagera hose hirya y'igihugu cyacu abazabwumva banababona bizabafasha kurushaho nanjye numva nabatera inkunga y'ibihumbi bitanu ngiye kubibasha mu kubitira imana Yesu yaratsinze namwe bazahora kumwita twakiriye undi wumva ushaka gufata mikoro nibazire rimwe twakiriye undi ushaka gufata mikoro ushaka gufata mikoro tumuhaye karibu nibazire rimwe dutere ko ari nkunga turashaka gufata mikoro baririmba n'izindi ndirimbo buretse ngukama wewe yawe hanyuma turagira ngo aba bantu bose bate bose yego abantu bashaka gufata mikorofone muje hano turabakiriye twabasabye ngo mushaka mikorofone muduhe nibasi hano hafi ibasi uyafite arashyira hariya mu ibasi hanyuma mutuzanire iyo pafu hano abantu batatu bafite impapuro bajye bandika bagiye kuvuga amazina yabo hanyuma ujya kuvuga arajya avuga ngo njyewe nitwa runaka ntanzaya kugira ngo twihute abantu bose batere inkunga akuna mu nguka mawe amena haleluya uretse burete ariko ntabwo ubureba ko bavuze Yesu ashimwe cyane amen kubera aba baririmbyi banejeje kuririmba ni byiza nanjye narabikoze imyaka myinshi cyane haleluya nanjye ndashaje ariko ndashaka kubatera inkunga ntabwo ari byinshi cyane nubwo byaba icyo ariko birahagije ndatanga ibihumbi umunani uretse gato ndimo ndabona abantu batanezererewe iki gitaramo twari tuvuze ngo dukubitire imana amashyi mu izina rya yesu mana yacu ishimwe amen nanjye ndashima imana kubw'iyi korari kuyobora korari no kuvuga ngo ni ibintu bikomeye cyane nanjye nayoboye korari nabaye perezida wa korari nubwo ubungubu ndi pasiteri yego rero kubw'iyi korari rwose iginezeza cyane kandi ndayikunda cyane kubw'ibyo ngibyo nanjye nyihaye inkunga y'ibihumbi bitanu aravuze ngo ni kashi asiye patirika yego haleluya amena haleluya amen mumwamwikirije haleluya haleluya njyewe nishimiye kugera ahangaha iyo ngirumvikana neza mutuzamure mikoro rwose turashaka abantu bumva yego ndi kuvuga ngo njyewe nishimiye kugera ahangaha yego nkaba nahagararanye n'iyi korari naririmbyemo yego byanejeje amen nubwo nabiherukaga ariko nahahagaze bakagenda nanjye uyu ni perezida wa korari mu by'ukuri byanejeje kuba nageze ahangaha nkareba aba bana yego badukurikira yego rwose numvishije nishimye yego rwose njyewe rero inkunga nabaha nzabohereza ibihumbi mirongo itatu kubitwa
yego ntabwo bizarenga iki cyumweru nko kwa gatano zayabohereje kuwa gatano muzamwa yabonye mane muyimigisha mu izina rya Yesu witwa nde ubwo twagiye twihuta none nange byandenze muhereza microphone ivuga byandenze bandike matiko ni 10,000 byandenze kuri kuri mana mashuri izina rya Yesu arenza byamurenze nta kindi bamwanika 10,000 matiko la la haleluya nanjye cyane aba bantu bankurikira mu murimo nakoze byanejeje cyane nabaha 10,000 nabatera inkunga y'10,000 witwa nde zina Nshimiyimana Emmanuel yatanze 10,000 Nshimiyimana bahaye 10,000 mu izina rya Yesu bimigisha mu izina rya Francina Mutesi Amazina nitwa Makirenyera Mariza korari kugana Yesu ndayikunda ni korari yanjye nayiririmbyemo igihe kinini bakiye mu butumire rero nanjye naravuze nti kuri uriya munsi Imana izanshoboze nzabe mpari njyewe n'umuryango wanjye rero kuri uyu munsi korari kugana Yesu twabashije kubona 20,000 Imana ibashyigikire buretse hano hari umuntu ushaka mikorofone kandi nari buhaguruka reka twumve ijambo avuga wicaye Yesu ko akoze yego mugende neza Imana ibahekeze mahoro y'Imana abane namwe ye nambaraga mfite zo guhaguruka ari hehora wahageze mwumve mutega amatwi kubera kugana Yesu uyu munsi navuye mu buriri ndavuga ngo ndaza kurusenga uwo ninde we abana banjye bakuriye muri iyi korari naho bari kinyabupfura bafite bagikuye muri kugana Yesu kubw'ibyo rero 20,000 Mukamurenzi Jeanette 20,000 Haleluya Yeguma aho ngaho barajya bakubwira abandi batebuke Amina izina izina amazina y'imico myiza Elisa Yego nanjye kubwikorari ndayikunda yitanze 5,000 zabizana ku cyumweru mujye mubyandika Yes sir mujye mwandika byuma mwebwe ibi byuma Amen sawa aho mbega mugire vuba yitwa gutya ntanzaya tutahe tujye n'umuntu ushaka mikorofone jamani katuzajya tumusanga avuge nta kibazo urakoze nitwa Nizeyimana Cyprien yego nuko yavuze nabaye president w'ikorari niburuduhe nk'ijana papa icyambere nkunga mbemera ikomeye nuko nzaba hafi kubijyanye no gukora amashusho bega ijambo rigiye kuvuga ryiza ubusanzwe ndi producer nkora indirimbo z'amashusho cyane kindemere nange ngitahane n'uno kindemere nange ngitahane ngaza kindemere nange nyuma ikindi mbemereye 50,000 kubitira imana amashimwe izina rya Yesu
nanje ndava hano. Haleluya, haleluya. Nanje korari ndayikunda cyane. Yego rwose. Nitwa Mbatumutima Jean de Dieu. Mbatumutima Jado. Bivuze ngo buri muntu wese uri bunyure hano tuzajya tumureba. Haleluya. Amen. Amazina yanjye nitwa Hakuzimana Benjamin. Benjamin Hakuzimana. Kubwiye korari nge nitanze bitanu. Yego. Baze babifate. Izane hano. Inamona siye patika. Wengine wanabadilika lakini Bwana Yesu habadiliki. Imana ni mu mugisha ya yatanze mu byifuru. Haleluya. Amen. Nange kubwo murimo w'Imana no korari ndayikunda nitanze 3000 ku cyumweru nzabizana kubwo ubushobozi. Imana ni mu mugisha kizira. Ngera hariya. Nyura hariya niba batakumvisha. Halala. Haleluya. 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 Yesu ni umwami. Yesu nashimwe. Amen. Nanya ndishimye kubwikorari. Yamaye umugore. Reba hano reba. Nuko nishima kubushobozi bwanjye nitanze 2007. Yego. Kubitira Imana amashimwe za Yesu. Atanze 2007 mu izina rya Yesu. Amazina yanjye ni Mwiseneza w'Imana Phineas. Phineas. Mare ngore nawe afite icyo yavuga. Vuga. Haleluya. Ndishimye kandi nazibarikashyerewe. Ni wabibona uko bimeze. Shimye Imana kuko korari byari umugambi muremure ku muntu ariko Imana irasohoje. Yego rata. Kubwo umutware rero yitanze 2007. Bara turi bwa biganireho nange nongero bitatu 2010. Nanye nitwa Nsengumuremyi Daniel. Nsengumuremyi Daniel. Ndirimba muri korari kugana Yesu. Nibyo. Yego sha. Ikineye guhagarara. Ikorari ndayikunda. Urayikunda. Ndayikunda cyane. Kuburyo buri kimwe cyose. Ndagikora. Ni uko mbishobozwe muri korari ndagikora. Ubwo rero kubwitanye korari twagiye dutanga 2020. Nongeye 10 bibaye 30. Imana ikumugisha mu izina rya Katubanza tuvuga iki kintu. Yego. Ushobora kuba watinye kuvuga ku 1000 cyawe ufite mu mufuka. Ushobora kuba watinye kuvuga 2000 byawe ufite uze gutambuka uzushyiremo hano mwibase. Nta kintu bitwaye. Mwabyumvije? Ushobora kuba ufite 500 igiceri. Nugira ubwoba utambuke uzushyiremo hano. Na uyu munsi utware umugisha. Utware umugisha w'Imana. Shobora no kuba ufite ihene mu rugo ukavuga uti ihene ni nka biremewe. Cyane ikorera umurimo w'Imana. Na moto biremewe. Ni nkoko biremewe. Ni myenda biremewe. Ishimo to biremewe. Rega ntuta ufunwe ngo ntabwo witanze. Nibyakunda. Yego. Yerusalemu. Yerusalemu. Yesu nashimwe. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Amen. Imana y'ijuru. La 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 la.
Mazina yanjye nitwa Mwizerwa Enoke. Mwizerwa Enoke. Yego. Nanjye naje nazi ko ibi biri bubeho ko barandaritse. Eh ariko wanajyanishije. Murasa. Nsengera ku nkuru nziza. Yego. Nanjye kubwo umurimo w'Imana mbahaye 5,000 ku kimwe bizabyabageze. Ku kimwe mu umugisha mu izina rya Yesu. Hallelujah. Yesu nashimwe. Hallelujah. Baburetse. Nzanye umushyitsi ukomeye hano ushaka kuvuga. Mu izina rya Yesu na kamera imukurikirana muhe mikorofone. Nabanze. Nge yikorari ndayikunda cyane. Nitwa Girumunda Jaramata Evine nitanze 1,000. Anya twatwitanze 3,000 tuzabiza na ku cyumweru nasengeraga mu itorero inkuru nziza ariko guhera uyu munsi niyo nkunze guterana namwe igihe cyose. Hallelujah. Buratse gato muyobozi. Sheri we nta kintu buyavuga. Babyumvikanyeho bari babisoje kare. Okay. Ubutaha nanje nzazana mutesi we. Yesu nashimwe. Harundi muntu uri kudukurikirana ariko atari hano. Yego. Yitwa Twizeyimana Jean Bosco. Twizeyimana Jean Bosco bazina. Iteregiteri wo kuri EPI Amahoro Ndego. Yego. Iwe ni hari ya Nyamirama. Yego. Yambwiye ngo muvugire kuko yadahari mbamari. Haleluya. Ngo kubwiye umurimo w'Imana ngo yitanze 2,020. Kubwira Imana amasengesho. Naho ushaka mikoro. Abashaka mikoro bafate. Baba babaze hariya. Hallelujah. Nanjye nkundiye korari ndayikunda cyane irimo abana banje. Nibyo. Ubw'umurimo w'Imana nkunda kwitanga. Yego. Ku cyumweru nzazana 10,000. Hanyuma buretse ndabizi mwese murashaka kwitanga. Ndasaba perezida wa korari niba mufite momo niba mufite telefone igendanwa mutubwire 0,78. Yego. Mwitonde mu byandike 0,78. Yego. 5,3. 5,3. 0,1. 0,1. 32. 32. 0. Subiramo rimwe. 0,78. 0,78. 53. 53. 0,1. 0,1. 3,20. 3,20. Amazina ibaruye kuri nde? Bizimana David. Bizimana David. Mwazumvishe. Twagiye. Hallelujah. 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 Ayayaye. Nitwa yafashije Alphonse. Yamfashije Alphonse. Iyi korari ndayikunda ni n'inshuti zacu. Yego. Kwitorero intumwa zizeye. Intumwa zizeye. Nanjye mu bushobozi mfite. Yego. Nitanze 3,000 babinyandika. Mukubitira Imana amashimwe sana. Haleluya. Mwakwikirije ariko niba muhari. Niba ntacyo ari mufite. Aha hantu niho tubonera amahoro. Yego. Muri uyu murimo niho tuneshereza. Umurimo niho dusubirizwa. Kubw'iyo mpamvu yikorari nabanye nabo ahangaha nitanze 20,000. Kubitira Imana amashyi yitanze 20,000. Uwa mbere nzasiga 10,000 ayandi nzayaboherereza. Amen. Reka nitegure ijambo rigiye kuva hariya we. Hallelujah. By'umwihariko gukora akabandi batakoze akabandi batakoze njyewe aha hantu ndaharagiriye tuguteza amatwi umuryango wanjye wose tuguteza amatwi by'umwihariko rero
nk'umuryango wanjye kubera ko iyi korali ndayemera ndayikunda muvuga ngo natwe turabemera ku mutima wanjye turanagukunda irimo n'umwana wanjye ngwino hano ngwino ariko by'umwihariko by'umwihariko Hey! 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 Aboneka ntacyo na waririmba muri korali y'abantu niba hari naze nta mategeko abihana ndu ririmba muri korali y'abantu mwana we ari muhari Arisa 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 dati dati aragukeneye Arisa yagiye guteka yagiye guteka mana ishimwe yaba hari eh mana ishimwe urahari mana ishimwe arahari uyu ni umuryango wanjye kandi bose baririmba uyu nawe yari umuririmbyi wabo ariko arakura nawe ari maraza uyu nawe yeye ari y'abana nk'agafoto rero dufashe hano by'umwihariko yego twitanze 2020 umudamu wanjye akazabizana ku cyumweru Yego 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 rekeraho tubwira haleluya mukomeze kugenda yitwa mani shimwe Jean-Pierre nari Jean-Pierre nanjye nitanze 5000 nawe yitanze 5000 haleluya mani haleluya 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 je ni shimwe wa Yesh, yenu ni sawa. Tubwire sawa. Kuri iyo mpamvu nubwo natayirimo nifuje gutanga 5000. Mukubitira Imana amashimwe zina rya Yesu. Kandi natayikuyemo. Yaratwimanye. Yesu. Ndashimye Imana ku bw'abana banjye. Yego. Abana buzukuru banjye. Haleluya. Amen. Ubwo umutware yitanze 8000 nzashyiraho 2010. Nyiranizeye Imana ngwino hano. Nyiranizeye Imana uri hehe? Naze hano hari umuntu umushaka. Nyiranizeye Imana. Uramubwira icyamushakira. Nyiranizeye Imana ngwino hano. Turagushaka hari umuntu ugukeneye. Komeza komeza. Hai. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Beatrice nyiranize Imana Beatrice. Haryanishavu Staratoni. Inde subiramo izina subiramo izina. Nyiranize inde? Haryanishavu Staratoni. Ah okay. Hari umwana naje mperekeje. Umwana yaje aherekeje ari hehe? Ja wegera hano ariko nguyu yahageze. Ah okay. Yahageze go ku mana ya. Inore kabisa. Inore. Ni mpamvu rero yitanze 5000 ku cyumweru ariko mwabibonye ko musa nawe Imana imuhikirata ufite ubwoba bwikiwe umura mwana wanjye tu turimo turashaka abantu bafata izi mikorofone ye baba data we haleluya Nanyi neshejwe no guhagara hano imbere nibyo wone n'amadamu wanje neshushu neshushu rero iyi korali ndayikunda cyane yego ibirenze kuri ibyo ndi numutera nkunga wayo yego ah najyaga nyitera inkunga n'umundi rimbo dufite yadukoreshereje mwimwe
nanjye magasanga n'umujyango wanje rero ndi kumwe na madamu yikora nirimbye mugiye kirekire ndi umujyanama wayo barankingira ariko mbega ijambo ryiza rigiye kuvuga rero kuri uwo mwanya rero nanjye ndumva hamwe n'umujyango wanje ndi kumwe na madamu hano yego kwitanza amafaranga 40,000 yego Kandi sibanga Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Ndagira ngo umufasha wanjye yigire hino Tebuka. Tebuka. Ye madamu wabandi we. Tebuka. Tebuka. Ndagira ngo nabana banje baze bahagarara bariye aba bana bariye ko bari gutinda bahageze nimba ushaka kugira ubwiza imfura mukuru ndetse n'umukazana wanje nabo baze hano eh oya ni muze twifotoze eh ngawe mugende mubwira baba Hope naze hano. Hope. Muzukuru wanje hope naze hano. Ubwo rero tuhagaze aha ngaha. Ego. Ni njyewe ukuriye uyu muryango mureba. Noneho nanjye nkunda umurimo w'Imana. Njyewe nakijijwe nkuze ngana gutya. Ongera volume kugira ngo abantu babumve. Mazemo imyaka igera muri 78. Nari umugabo uba mu ngo nyinshi. Ndetse nzubakiye zimwe arizo nubakiye atayizaza ngendamo gusa nzubatsemo yego imana ingira neza impindurira amateka nibyo maze kugera muri uyu murimo uyu mungu wanjye w'imfura yanjye yarimbye muri ikorari yego ikorari iramwubakira imufasha yego agiye uyu mufasha uyu mufasha agiye agiye kuzana kuri uwo mwana navugaga bigenda neza wabigenza neza ndumva nishimye nanezerewe aba bana bandi baririmba muri ino korari gituma nezererwa ino korari uyu mukobwa niyigira imbere ngayigira imbere nawe bagiye kumuha umugabo bagiye kumuha umugabo baramuguhaye karaba ubwo bagutuba babatumiye ejo bundi kuri 31 nibo bazajya kumugeza mu rugo rwe z'uku kwezi ubwo rero ikigaragara atari ikorari gusa iri torero ryose narigiye mu mugisha abamboneyeho n'abari hano mwese abadije mukore atagize n'usigaye kuri ya munsi ntabashe kubwira ndabashe yego muzaje gufasha ino korari gushyingira uno mukobwa nibyo rero bitewe n'uko mwumva gushyingira n'uko mwumva gushyingira
nanjye n'umuryango wanjye twemeye kwitanga ibihumbi icumi kugira ngo dufashe no kwari kubitira Imana amashyari izina rya Yesu kubitira Imana amashyari izina rya Yesu nabibonye njyewe n'umugabo ndayikunda nubwo ntakiririmba ariko nta yindi korari nzaririmba n'iyi korari tugurizewe tuzakwishyura shyiraho mikoro wagenda bari bagiye kukwerekana
impfubyi twirera ariko turashima Imana kuko tukiriho nibyo kubwitanya nanjye twitanze nitanze ibihumbi 10 ibihumbi 10 muri korari yego no tukubitira imana mashi atanze ibihumbi 5000 bisaga kuri 20 Amen Haleluya Amen Mazina nitwa Nyansa Imana Rine kubwiye korari nkunda harimo mukuru wanje Na wose ntugiye kwiririmbamo Haleluya Mukanda isenga mu kidudu azanye ibihumbi 2 Ebaduhaye message Ebavuge bavuge Eh hari harabandi twarimbanye babaye Yego witwa Kizungu Joseph Kizimana Joseph yitanje ntago yitanze uzamuke hejuru iri jambo ndaryumva ndiyumva Yesu yashimwe Njye n'inzu ya data tuzakorera uwiteka Njye n'inzu ya data tuzakorera uwiteka kandi ibyo dukora Imana tubiha agaciro Imana ikatwitura itavanze n'amazi ibihumbi 50 byo gukora uyu murimo mujye kwicarira tuzabiza mujye kwicarira tuzabizana ntabwo bafite isanzwe urafatura gushira amana we yemba ya mashina yawe ayo mashino yowe ayo mundu nizawe
kwakira arishura kashi kashi kwakira bino bintu mwabibonye ngariya hanosha ongero yabara ariko yabare bara ruza we rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi agiye hesha yashyiremo yashyiremo akira ubwire ngo imana iguhe imigisha imana imuhe umugisha mu izina rya yesu twakiriye birekeraho nanjye ngiye kujya mu mwuka twakiriye birekeraho birekeraho reka turebe yitanze icumi yabare rimwe iza bibiri kabiri yego gatatu bitandatu kane umunani gatanu icumi ehe Ndimo no mami
Shari wese Wone shari wawe Hey Hey Murata Korari ya ibihumbi cumi dukubitira imana amashyi mu izina rya Yesu na mikorofone yanjye iyi mikorofone kandi iyi mikorofone iyi mikorofone yawe iyi mikorofone mbere yuko ngira icyo mvuga hano hari umufasha wanjye ngo inorata yego shushu a shushu a shushu a uri hehe uri hehe Tebuka ye. Tebuka. None gukore kumaso. Tamukoraho tamukoraho. Zana abantu inyuma hari abenshi. Tamukoraho nje ngomba kwese. Ko tingawe. Bi ego rat. Kandi bajya mu kuboko kw'ibumoso. Urakoze cyane. Yewe yewe. Kubatamu. Ahubwo wanajyanishije. Uyu niwe mufasha wanje. Uwo niwe mufasha wawe. Muri korari uranyuza ariko. Muri korari Sion. Korari Sion. Eha. Kubwikanga ibyo rero nge n'umuryango wanje ndifuza twatanga ibihumbi 10 ibihumbi 10 amashyi wete ubu ngubu tukaba tujya gusiga bitanu ubu mugiye gusiga bitanu ibindi bizaba biza mereza mikorofone yanjye abasaruzi bari hehe yegore abasaruzi nayo ibemereye ibihumbi 10 Ari mbabazi zikomeye twakiriwe na Yesu Nanjye ku mafaranga 20 twitanze muri korari nongeye 3 bisubire mu wavuze ngo iki Navuze ngo kugyango wanje na Sheri wanje uri muri korari eh ari wuyu fitanze ibihumbi 5 ibihumbi 5 haleluya ubundi ubwo ngubwo bibaye ibihumbi 35 kuko nange nari nitanze ibihumbi 20 mufate 35 Kairu! Karame! Urahari! Ndari!
korari igiye kubanzi kubanziriza ya ndirimbo yayo uhagazaho bagisoza iyawe kubitaho hanyuma tujye gukora igitaramo mubwire abantu bisuga to mudakomye amashyi tumbira Yesu wenyine hanyuma hanyuma zamura zamura korari tararirimba umuntu nsabye ijambo akubwiye korari tararirimba umuntu nsabye ijambo hanyuma turirimbira ngo uwiteka baruce byacu baririmbye muraza kuririmba uwiteka murutse ibyacu amurutse supe eh abizane nawe ngategereje awe kugira ngo abanzaze ubwo korari nibiririmba ririmba vuba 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 zamura
muragwa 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 ubugingo muragwa yewe muragwa muragwa ubugingo manditiye uyimpanuro ndashaka kumuhumuraye uzagufasha mu rugendo urugutwe n'abanzi kandi bibihanganje iyese umubiri na satani uhora uguhiga biragoye kandi yikuremo abagenzi ariko shira ubwoba niko bigenda ku rugamba kandi nk'uko imisozi igose umurwa w'i Yerusalemu ni uwiteka imana yacu ikugotesheje ingabo kandi iyo ushira ubwoba ntukangwe n'ibyo uri kumva umugaba w'ikirenga Yesu wacu afite intsinzi ndashaka kugendana nawe mana y'icyubahiro ndashaka kumenya amakuru y'i Yerusalemu umugiriye umugisha ukaba waramenye izina uzakomeza umpe imbaraga unafashe inzozi urugendo ndashaka kugendana nawe mana y'icyubahiro ndashaka kumenya amakuru y'i Yerusalemu umugiriye umugisha ukaba waramenye izina uzakomeza umpe imbaraga unafashe inzozi urugendo manuro kandi muragwa w'ubugingo igupfunyikiye impamba izagufasha mu rugendo dore iyi nzira nyererana mu mifiti y'abagenzi irimo iragushyeshenga kugira ngo utazabona ubugingo iyi tara waba ari igihangange samusoni n'abandi ntigirire impuhwe abagenzi bakazimirira mu rugendo bari bahamagawe nawe nabo bazi ko ari abagenzi bari bazi kuvuga imana bagasenga bakaririmba yaba byandikwa mu mateka ugire kwigengesera nta muhanga mu rugendo muragwa mwana wanjye ntiwabona ikiguhugukiro ndashaka kugendana nawe mana y'icyubahiro ndashaka kumenya amakuru y'i Yerusalemu umugiriye umugisha ukaba waramenye izina uzakomeza umpe imbaraga unafashe inzozi urugendo ndashaka kumenya amakuru y'i Yerusalemu uko mugiriye umugisha ukaba waramenye izina uzakomeza umpe imbaraga unafashe inzozi urugendo biragoye kandi ruhinja abagenzi intwari ngo ni umuheto we intwari ikomeza urugendo agiriye ingofero niko gakiza k'abagenzi izakurinda izuba mu rugendo rwo mu butayu akiraniye inkota niyo jambo rya nyir'ijambo icyaya mu gihumbi nta mazi uzakuvogera ongera wambare inkweto neza niko butumwa bufite bwiza bwo kwinjira ugiye guca hari ngombwa wahabwa kwizera niyo ngabo ikingira igituza izakurinda imyambi umwanzi azakurasira mu nzira ngahisuzume neza yuko wambara igitabaro ntabwo wibuke ko umuntu abintwara ndashaka kugendana nawe mana y'icyubahiro ndashaka kumenya amakuru y'i Yerusalemu uko mugiriye umugisha ukaba waramenye izina uzakomeza umpe imbaraga unafashe inzozi urugendo ndashaka kugendana nawe mana y'icyubahiro ndashaka kumenya amakuru y'i Yerusalemu uko mugiriye umugisha ukaba waramenye izina Yesu nashimwe ashimwe cyane haleluya haleluya haleluya
tugiye kuririmba indirimbo yitwa yitwa Uwiteka yanzaga suzugura nabiruke mu izina rya Yesu Uwiteka mu ruti byacu nabiruke mu izina rya Yesu mugiye kumfasha kuririmba umuntu utabizaza asoma ngo Uwiteka mu ruti byacu gusa yego yego Imana iba mugisha hari abantu bahari ngo tubyine Torero ryawe mana dusabye kurengerwa kuko iminsi mibi yaduteye ibikozu Satanuke yatwigirijeho mana ugaragaze imbaraga zawe mana iri tangazo rimenyekane hose kuko nyuma y'umugabo hari yundi Torero ryawe mana dusabye kurengerwa kuko iminsi mibi yaduteye ibikozu Satanuke Ugaragaze imbaraga zawe mana Iri tangazo nirimenyekane hose Nyuma y'umugabo hari yundi Ega Satani yarazanywe ibyaha bimira bunguri Yaraguye mu giya afata ibyaca bigira ingwate arabimira Ariko dore igihe ni iki ngiki ngo Uwiteka mu rutsi byacu Amazu yacu Uwiteka mu rutsi byacu Imodoka zacu Uwiteka mu rutsi byacu Ubucuruzi Uwiteka mu rutsi byacu Amasambu yacu Uwiteka mu rutsi byacu Ayiwe Uwiteka mu rutsi byacu Yaduteye tudatse aradukenesha Uwiteka mu rutsi byacu Amazu yacu Uwiteka mu rutsi byacu Imodoka zacu Uwiteka mu rutsi byacu Ubucuruzi Uwiteka mu rutsi byacu Amazamu yacu Uwiteka mu rutsi byacu Ayiwe Uwiteka mu rutsi byacu Yaduteje inyatsi aradukenesha Uwiteka mu rutsi byacu Amazamu yacu Uwiteka mu rutsi byacu
cyacu Kizuru kazari kamu wabuchitira Kajeri sera mando mufaka zatanyika Kia mande natana yeri musi ya janyiti Kibate kugaruri miti mayari ya hati Kikugaruri ikawe wali waratakaju Kukupieka rindu imjo wabuze wabikundaga Kumuchama kutavera dore ni uvi Boti kuri rwa ruzabibu Ikachizuru kasari kamu wabuchitira Ikajeri sera fatu mufaka zatanyika Ia mande natana yeri kusi ya chanyiti Ibande kugaruri miti mayari ya hati Kugaruri ikawe wemi chinjiti Uite kamuruzi jachu Anasu ya chu Uite kamuruzi jachu Uwiteka bimurutse cyangwa rorere abantu bumva yabarutse ibyo satani yariye bateye haleluya gutegeka tugiye gutegeka mu izina rya nde cya Yesu Kristo tugiye gutegeka haleluya haleluya uwiteka bigenze gute aguye ibyo umutima wawe maze iminsi ushaka wagiye kanyarira biranga Yahirgiri ya biranga Umanuka mumazi biranga Ariko none ha Hagiye gukora itegeko Itegeko Amin Eshatu na magana tanda tunamwereye agomba yansubiza Eshatu na magana tanda Ike tanga Akora kuyikofe agira icyo avuga Haleluya Agira icyo avuga kugira ngo Nawe utazabura Ingororano mu bwami bwande Bwa Yesu Mwaniki wiganda dusengimana mwizina rya Mwaniki wiganda mwizina rya Yesu ufite imbaraga n'ubushobozi kandi biri mwisi ni byawe n'abantu bawe mana kandi ibyo dufite ni byawe nyakubaho mwiza arabate bafite ubutunzi nubwo abahaye kuko barinde bakabazima ukabagirira neza bo haleluya bakamara imyambaro myiza bakaza hano mu nzu yawe ndabasengeye mu izina ryawe ufite icyo avuga muri uyu mugoro wa kivuge data mwiza abagize icyo bavuga nabo mbasaba uyu mugisha utagabanije ubagirire neza mana mu butunzi bwawe mu mifuka yawe mu mirima yawe mu byasigaye mu rugo data mwiza mu matungo mu bana ndetse no mu miryango aho hose ubaha umugisha mana watanze bo bishaka abakoze mu ikofe babishaka abavuze babishaka haleluya abangabo ubongere umugisha utagabanije kandi ubutunzi bwabo bwiyongere nyakubaho imigisha ya mbere umwuka wera abe mu bugingo bwabo urakoze Yesu ubushake n'imbaraga bibane n'ubwoko bwawe imugoroba mu izina rya Yesu amen Joseph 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 amen Joseph ndakumva Joseph ndakumva wamaye iminota ibiri yonyine Nanje ndahari ikintu ushaka kuvuga muri riteraniro. Yego. Hari abantu tutasengeye kandi barwaye. Yego. Kandi Imana yambwiye kwije gukiza abantu. Yego. Bahite barambura ikiganza. Aho urwaye niba ari mu matwi, niba ari mu maso, niba ari amaguru,
niba ari ku ikofi yego aho umuntu yumva arwaye hose wizere kuko yasaze gukora igitangaza turagushimiye mana wamanukiye muri aya materaniro turakumva hagaritse imbaraga zose z'uburwayi iz'abarozi iz'abapfumu ibyo batambutse abavunitse amagufwa abarwaye mu mutwe abarwaye mu mugongo izo ndwara zose tuzitesheje agaciro turagusabye ngo yubahishe mana turagushimiye kuko wakozeho turagushimiye kuko utabaye kandi ukabutabarukanye intsinzi abantu nibabona ukuboko kwawe arabo twabonye babyutse n'ubu turagira ngo bakomeze nonaha bakomeze bagira imbaraga tugukomeye amashyi tukuvugirije impundu kuko bisobanuye mu izina rya Yesu Kristo amen sabye iminota ibiri nzamuriraho umunota ndawuguhaye ariko tugiye gusaba byina hejuru y'ubwo burwayi buretse biratogo reka dusabe basenge basezerera iteraniro hanyuma akira mikoro hanyuma ubundi abatarama batarame korari muririmbe mbega nta mategeko hanyuma televiziyo reka bana dusenge bana buretse banze sirimbeho ndatsukura kandi mutare nta muntu uri kuyomba mutuze mutuze mucheke buri muntu wese natuze mucheke ducekekera imbere y'Imana ahubwo buri muntu wese asengere mu mutima umva umva yego umva tumutega amatwi turabyumva murabona ko abantu banahagurutse hariho bashobora guhagara hejuru intebe nyaboneka nimuze byiniro zitavunagurika ndabibaza umfashe mana kugira ngo ugire icyo nkora uyu mugoroba n'iteka ryose izina rya Yesu mana yo mwijuru ikomeye duciye bugufi imbere yawe turi imbere yawe abakobwa turagushima n'abasore bari imbere yawe haleluya abadamu n'abagabo bari imbere yawe haleluya abana batoya bari imbere yawe haleluya ababyeyi bari imbere yawe uyu mugoro mana bakeneye kubana nawe no kuganira nawe bari imbere yawe kandi buri muntu wese mwamakeneye umugisha uva mu Imana niyo mpamvu uyu mugoro wa mana nzenge ubwoko bwawe burahanga muri riteraniro mana waje bagushaka abandi waje baje kwirebera ariko ndagira ngo bose ubagirire neza umuka wera abarinda majyana amaza imbaraga zawe zibe muri bo kandi ngisenga ndirukana bazimu n'abadayimu mu izina rya Yesu umwuka mibi y'uburyo bwose gushidikanya kuveho mu izina rya Yesu ahubwo hakora kwihangana no gukiranuka ndatsenze mu izina ryawe abaje muri iki giteramo bagirire neza mana yanjye ubagende imbere ubwo bamwe bagiye gutaha ubagende imbere bakugende inyuma kandi ubageze mu rugo amahoro mana ibishyitsi n'ibibuye byose ndakura mu nzira bakigera mu rugo bagihamagara witabe mana kandi bagirire neza Yesu urakoze papa uyu mugoro ugire neza buri wese wageze hano witanze uyu munsi urakoze ko wabikoze kandi waturinde tugukomeye amashyi umugoro wa mu izina rya Yesu tubyinane tubyinane mu izina rya Yesu tubyinane nk'iminota ibiri yonyine DJ wanza muri yeho baba we ngiye gusirimbira Imana I'm gonna go get some more.
umushumba w'itorero Avetijeti rumozeho Paul. Welcome. Amen.
Mwijuri baho umugisha